munyemerere mbasuhuze banyarwanda abanyarwandakazi bakunzi bacu aho muherereye mwese reka mbasuhuze amahoro y'Imana abane namwe aho uherereye hose kuri uyu mubumbe turiherereyeho w'isi abari mu Rwanda ndabasuhuje cyane abari ku mugabane Burayi Amerika Australia reka mbasuhuze mwese namwe muherereye South Africa reka mbasuhuze Mozambique Salut Malawi muri bwanji mukomeze kwihangana banyarwanda mukomeze kwihangana muherereye muri Malawi reka tubasuhuze rero mwese kuri iki gicamunsi cyangwa se kuri mugoroba bitewe naho uherereye kandi n'umwanya wumva iki kiganiro reka mbasuhuze bifuriza amahoro y'Imana kandi mukomere cyane uyu mwanya rero ndakangaruke ku kiganiro cyanjye ndashaka kugaruka ku kiganiro gifitemo ingingo ifite objectif yanjye ni ukuganira ku bunyarwanda abanyarwanda ese amaherezo yacu nayahe amaherezo yacu n'ubutegetsi buri buyobora u Rwanda amaherezo y'ibi ngibi tubona turimo ducamo amaherezo nayahe imyaka igera kuri 30 ibi bikorwa birimo biba byo kubuzwa amahoro kwicwa guhungetwa kugirirwa nabi mu buryo bwose bushoboka ndetse bikaba ari ibintu bimaze kurenga n'imipaka y'igihugu cy'u Rwanda bikaba ari ibintu bimaze gukwira isi yose jewe rero ndagaruka kuri aya magambo ngira nti reka mbumvishe ikiganiro gitoya kijyanye ni subject ngiye kubaganirizaho mubanze mwumve gato ukuntu abanyarwanda twaziwe ukuntu abanyarwanda hatabayeho Imana y'u Rwanda Imana y'abanyarwanda ikongera ikaturemamo umutima waca umuntu n'ubutwari tugahaguruka tukamagana akagatsiko ibyacu turasibangana kuri uyu mubumbe w'isi kandi twisibanganije kubera ko ku nyungu z'abanyepolitike b'inyokombi batuvutse inyokombi bamvuga b'abantu bavukanye umutima wo kungukira muri bene wabo kurya cyangwa kubaho bamenye amaraso ya bene wabo iyo rero mvuga ni iriya leta y'u Rwanda FPR bariya bayoboye igihugu bariya ni binywa amaraso byatuvutsemo bigomba kungukira mu kutumenera amaraso yacu bikabyungukiramo byo n'abana n'abuzukuru babo ariko ubu bikaba bigeze aho biba birebire ku buryo bageze naho bikora mu nda bageze naho noneho ibyara ubwoko bumwe bahigaga bagira ute ibyara agatsiko bisigaye noneho byarabaye kubuza amahoro umunyarwanda uwo ari we wese ndetse murabyumva no mu gihugu reka twumve muri kino kiganiro gato maze mwumve ahantu nasije tuza kuganiraho umbabarire utega amatwi ikiganiro sindi bubatindire nakora ikiganiro ndagerageza kiba kigufi ubundi munyumvire mwumve ukuntu twagendesheje kandi turakuramo amasomo ngewe nawe turabonamo amasomo yo kongera kugarukira gakondo yacu kuko hari ikidusaba kugira ngo gakondo yacu rero tumenye ikidusaba nuko tubanza tukumva neza icyo dupfa tukumva neza ubugoryi bw'iyi leta ubugizi bwa nabi bw'iyi leta amacakubiri abiba mu banyarwanda n'ubugizi bwa nabi bwabo numara kubyumva urahera gufata umwanzuro wo gufatanya n'abandi banza mu kiganiro gatoya systeme z'ubutabera zikora zite bigenda gute ko tukibona amakuru avuga ko nk'aba bahoromizdas bakoze genocide koko ariko ku rundi ruhare tukumva ko barekuwe kubera ko bagizwe abere ngi nkaba mbona hakwiye kubaho ubundi buryo aba bantu bagerwaho
kandi bakerekwa ko tuzi neza ko batakoze mbese atarabere ko bakwiye guhora babyicuza, kuko abenshi baba muri ibyo bihugu bitandukanye mu mudendezo nkaho nta kintu cyabaye. Banyamuryango baje rero nibaza ko dukwiye kujagajaga ibi bihugu, ubushobozi nibaza ko bwaboneka tunafashijwe n'inzego dukorana nazo ziri muri ibyo bihugu, niyo abashinzwe ubutabera batabafata, nibura tugahora tubibutsa ko bakoze jenoside, bakatubona kandi bakatubona tubivuga, ndetse bagateshwa umutwe nk'uko babona ko natwe tubariho. Ariko nibaza ko muri iki gihe bibaza ko byarangiye. Hari igitekerezo tumaze iminsi dutanga, wenda tukakivuga kidatomoye, ariko ni igitekerezo dukomora ku nshuti zacu z'abayahudi. Mumbabarire mwumve icyo gitekerezo agiye gutanga, mwumve ubwo bugizi bwa nabi, mwumve ibyo bintu barimo babibamo abana b'u Rwanda, mwumve ibyo bintu, mwumve iyo leta yiriwe ikomerwa amashyi hariya, muyumve neza. Usanga muri bo harimo abiyemeza gukora uyu murimo wo guhiga ababiciye mu gihe cya jenoside yakorerwaga abayahudi. Nibaza ko uyu murongo abayahudi bafashe natwe dushobora kuwufata, abashyikirizwa ubutabera bagashyikirizwa ubutabera, abahungiyetwa bagahungiyetwa, abateshwa umutwe bakawuteshwa, ndetse n'ibindi byashoboka bikaba byakorwa. Nifuzaga none yuko JIJ yashyira imbaraga mu gukomeza uburyo ikorana n'abanyamuryango bayo. Nifuzaga none yuko JIJ yashyira imbaraga mu gukomeza uburyo bagashyikirizwa ubutabera, abahungiyetwa bagahungiyetwa, abateshwa umutwe bakawuteshwa, ndetse n'ibindi byashoboka bikaba byakorwa. Nifuza ndetse n'ibindi byashoboka bikaba byakorwa. Ayo ni amagambo y'umuyobozi uri muri guverinoma y'u Rwanda. Ni umuyobozi uhagarariye abantu benshi, ari mu kuvuga imbwirwaruhame yiwe, arakangurira abandi bantu kubuza amahoro abanyarwanda, abandi banyarwanda. Ibi bintu byabaye ni inzangano zabibwe ubwo hajya kubaho ubwicanyi mu Rwanda, hajya kubaho jenoside. Ni ibintu byakozwe na leta ya kera. Nanone mu bari abaminisitiri birirwaga babiba inzangano ku banyarwanda, babiba inzangano ku banyarwanda, bavuga ngo bariya ngo ni inyenzi, ngo bafite imirizo, ngo bafite ibiki, ngo ni ibyana by'ikiki. Ibyo byari inzangano ziganisha ku bwicanyi. Muribuka nanone Tito Rutaremara wa muri FPR Inkotanyi avuga ko bari bafitemo abatekinisiye birirwaga binjira bakora akazi, bafatanya n'izo nterahamwe, bakora birirwa bashaka amakuru, ndetse bagakora akazi bakoranaga aho ngaho. Muribuka impfu z'abana b'abanyarwanda b'inyange, abanyeshuri banze kwitandukanya. Havugwamo uwo bita Ninja uri mu Rwanda muri guverinoma y'u Rwanda, harimo havuga bari abarwara kabije ibikorwa bakoze, harimo bavuga bari abadodo, bari abagabo b'abajenerali bagiye bakora ubwicanyi ku mpunzi za Kibeho. Banyarwanda, abanyarwandakazi, ubizi saa mwumvi iyi leta dufite irimo ibi binzangano
bakigereranya n'abayahudi. Nta muntu utarasomye cyangwa utarumvisha ari amateka ya jenoside yakorewe abayahudi, aho ubwo bugizi bwa nabi bwabaye, bakica bagakora jenoside kuri ubwo bwoko bw'abayahudi. Ariko ntabwo barabyitiranye, bashakishije hirya no hino ku isi abakoze ibyaha, ntabwo bigeze bibasira ubwoko butari ubwabo. Wenda bavuge ngo ubu bwoko bwa bundi nibwo bwadukoreye icyaha, reka tubibasire. Ubu turabizi ukuntu abayahudi babanye n'andi moko, bahize ahubwo abantu babiciye ku buryo no mu bayahudi ubwabo hari harimo abagambanyi bafashwe bagakatirwa n'inkiko, abandi bakicwa. Ibyo ngibyo birazwi. Ariko leta y'u Rwanda niyo ya mbere ifite aba genociders muri guverinoma. Kugeza izi saha abantu bishwe n'abo bantu ntibarabona ubutabera, kandi birirwa barya banywa badamaraye. Naho abana bacitse ku icumu mwarabibonye ejo bundi bakuwe mu mazu. Dore uyu mugabo muri Manasende Imbarinde n'uhagaraye abacitse ku icumu, ahagaze imbere y'uru rubyiruko arimo ararubwira ibintu by'inzangano byo kwica abanyarwanda batazi abari bo, ngo nuko batavuga rumwe n'ubutegetsi buriho ku Rwanda, buyoboye u Rwanda, ngo abo ngabo ngo ni abanzi, ngo ni abajenosideri. Murumva ibintu barimo bababwira, noneho bakirengagiza iyi leta, bakumva ko aba bana babwira batazi bari kumwe, bo batazi gushishoza. Barambuwe, bamburwa inzu bubakiwe muri $1 campaign, barayamburwa. Barangije kuyamburwa bajya ubu niyo leta y'u Rwanda irimo iraka impunzi, igafata barimo barakora uburyo bw'ubucuruzi bwambukiranya imipaka, ubucuruzi bwo gucuruza abantu. Barimo barajya mu biciro na leta y'Ubwongereza kugira ngo babahe abantu, bagura abantu, bakora ubucakara, bazana abantu babimukira impunzi. Izo mpunzi bazimure mu Rwanda, bazituze muri ayo mazu y'abana bacitse ku icumu. Ayo mazu si leta y'u Rwanda yubatswe kubagira neza n'abanyarwanda, n'amaboko y'abana b'abanyarwanda n'abagira neza bubakiye abo bana. Ariko bagiye kubakura muri ayo mazu. Kuki badafata iriya City Tower si ya Kagame ni ntoya? Kuki badafata izo nzu zindi zigiye zubatswe mu mujyi nini cyane, bakaba bazibashyiramo abo bimukira babo bazavanwa mu Bwongereza babishyuwe akayabo k'amafaranga, akajya mu gatsiko akirirwa agura amasaha meza, abana babo bakaba bakigana heza. Ariko abana b'u Rwanda bo na buruse bahabwaga bayibakuyeho. Mureke wenda ushaka kudatora mu byo mvuga, ariko urimo urumva ndavuga ikinyarwanda nubwo mvuga nihutisha. Ibi birababaje, ni ibintu umuntu aba areba akumva abanyarwanda sinzi icyo twakora, sinzi icyo bizagenda. N'abagerageje kuhaguruka ngo bagire icyo bakora, ntabwo mubatera inkunga, ahubwo muraba sinzi. Ariko ibi bintu bikwiye kumvikana, ukuntu leta y'abateroriste, ntabwo ari byo bise abateroriste by the way, kubera ko na leta y'Amerika irihanganye n'abateroriste kuri iyi si, ituma isi byibuza duhumeka kabiri gatatu. Abatuye isi tukaba dufite amahoro make. Nuko birirwa barwana ni leta nk'izi ngizi zirirwa zikorera, ziteza imbere, zitera inkunga abateroriste, abicanyi, abagizi ba nabi. Mwarabyumvishe ejo bundi ubwo umukuru w'igihugu cya Amerika yaje kuvuga ko leta y'u Rwanda iri muri leta mu bihugu 4, u Rwanda rwaje mu bihugu 4 bihangayikishije ku rwego rwo hejuru kuri isi, kuri uyu mubumbe dutuyemo. Ni leta irimo ifasha abicanyi, ni leta itera inkunga abateroriste, ni leta ishimuta, ihungeta nk'uko babivugira. Barahungeta, kuguhungeta ari ibyabo, bakica bakagira ute, bakirirwa babesha amahanga. Rero mu abanyarwandakazi, ibi bintu ni ukubyamagana. Icyo nari mbivugiye rero ni ikihe? Muri Malawi murimo murumva ibikorwa birimo bihabera. Mwugeze mwumva uburyo Mozambique bishema abantu bagashimuta bakagira ute. Ibyo byose
ni ibintu biba bivugwa za leta zikabyumva kandi baba bafite bakora n'iperereza bakabibona, ariko abagizi ba nabi babaca mu jisho bagakora aya makosa. Leta y'u Rwanda murabyumva ko iyi ni projet bafite ndende yo guhungeta abanyarwanda no kubagirira nabi, batitaye ku bwoko ubwo ari bwo bwose, ku wari wo wese, ku munyarwanda ari wese utari mu nzira y'abari abateroriste bayoboye igihugu, kagomba kugirirwa nabi. Uwo badafiteho control wese baba bafite ubwoba ko azagenda akamena amabanga y'ibikorwa bakora, dore ko abanyarwanda bafite umuco wacu n'ururimi rwacu, abanyamahanga kubyumva bibagora. Ndetse leta y'u Rwanda ikaba yaragumye imyaka igera kuri 30 ibeshya amahanga. Ngira ngo ubutasi bwa Amerika bwa CIA nimba CIA bwarabivuze, aho bwasohoye raporo nyinshi y'uko leta y'u Rwanda yagumye babeshya, ari leta y'imbeshyi, ari leta y'indyarya. Ibyo rero nta kundi izindi leta zabigenza, leta zidafite ubushobozi imbaraga nk'iza Amerika, nta kundi usibye guhandura ivunja buhoro buhoro. Nababwirani muri Malawi nimba ari igihugu cya kimaze kugiramo akajagari cy'abimukira, abagizi ba nabi, ubwicanyi, ubushimusi, ubumaneko buri mu rwego rwo hejuru bwo kwica, gushimuta, kuroga, kugira ute, byari biri muri Malawi kandi bikorwa na leta y'u Rwanda, aho badashobora kwitinya kwica umunyarwanda bakamwicira hagati, akaba yanapfana n'imiryango y'abanyamahanga benshi, ariko ari we bashaka. Nta kundi rero amahanga ari kubigenza, nta kundi leta ya Malawi ari kubigenza usibye kubafata bakabasubiza mu nkambi, ab'impunzi, abatari impunzi bafite ibyangombwa bakerekana pasiporo, abandi bakora mu buryo butari bwo bigize impunzi kandi bakorana na leta y'u Rwanda barimo bamwe turaza no kubavuga hano. Cyo nakubwira ikiganiro biragusaba gufata umwanya wawe ukumva, ntabwo kiba kirekire, ariko hariya muri Malawi hari hamaze kubonekamo abagizi ba nabi ba leta y'u Rwanda, kandi bamwe bakajya muri za mpunzi zimwe zahunze zigafata ibyangombwa by'impunzi, barangiza bamwe basubiye mu Rwanda bajya gufata amapasiporo, bakaza bakitwa impunzi kandi bafite ibyangombwa by'u Rwanda. Ese ubwo buri impunzi baza bakenyeraho twamunyuzaho tuzi tw'uburozi, baza kwica, baza guhungeta, gufata amakuru, gufotora abantu, birirwa batwara amakuru, bakagera naho bafata amakuru atabareba, aho bashaka kwinjira ubutegetsi bw'igihugu cya Malawi. Ibyo byose birareba, nta kundi rero bari kubigenza batabanje kubasubiza inyuma, bakabafungira iyo mamara kuba mu nkambi nk'aho ko mukwiye kuhaba. Mubanze murebe igipapuro ufite uri guburana ngo se ngewe ngo nayo ifite imitungo nabaga Malawi ngo ndi mu buzima natangaga imisoro nayo, ariko wibuka ko waje uri mu nzu, uza wibuka waje wikoreye akarago n'agatebo, uza usaba ubuhunzi barabuguha. Ntabwo wakwiye kubategeka rero uburyo bagomba kugufatamo. Bagwaye ubuhunzi baguha ikigo ugomba kubamo mu nkambi muri Zareka, ugomba kubamo, wamara kubamo ubundi procedure zo kugira ngo uhabwe uburenganzira nk'umwene gihugu zigatangira. Ntago ari wowe ubyiha. Ikindi gikurikiyeho umutekano wawe, nyamuneka wowe w'impunzi udafite uruhare mu bikorwa bibi by'inkotanyi zirimo zikora, umutekano wawe niwe bareba kurusha kureba uw'abandi. Nihaburamo abagizi ba nabi, nihaburamo abakora nabi, nk'uko twabivuze hano uko mu rujyo akoma n'ingasire. Twababwiye ukuntu hatanzwe imiliyoni 800 z'amakwaca kugira ngo iki gikorwa hazabemo no guhungeta abanyarwanda bamwe batavuga n'ubutegetsi bw'u Rwanda. Nk'Iminyuza TV abatekinisiye babo bakaba babafata kugira ngo Iminyuza TV ifungwe, n'abandi. No kuvuga ngo imirimbanyi zirahari muri Malawi nyinshi, zirakenewe rero ngo zigirirwe nabi, kuko mwabyumviye ko ari uguhungeta, kwica, kubagirira nabi, amahoro naboneke. Ntabwo baba bavuga abakoze jenoside, kuko nk'uyu nguyu yabivugaga ahangaha arabizi neza, baninjara bazi uyu nguyu yicarana nabo. Ibi ni gahunda, ni propagande bashyira mu banyarwanda, ubundi bakababuza umumekero, bakirirwa bababuza amanywa kubaho mu gihugu, bakirirwa babazunguza gutya kugira ngo imibereho igende nabi, mutirwa mutekereza ku bugizi bwa nabi bwa leta.
ariko igihe kirageze ngo umunyarwanda twicare dutekerezeho icyo tugomba gukora. Gatwa, Tutsi, Hutu, abari bo bose amoko nazi twegerane, pfa kuba turi bana ba gakondo, turi abana b'u Rwanda, gakondo yacu. Dutekereze, twubake igihugu cyacu, tukibonera ubuyobozi bwiza. Ibi bintu byose byabaye bizajya mu mateka, ibi nibyo bizavamo ikintu kiduhuza, kibe aba ari cyo kitwubaka. Mani Martin yararirimbye ngo icyo dupfana kiruta icyo dupfa. Abahanzi burya nakundi, abahanzi bo mu Rwanda ndabubaha cyane, ni abantu b'ubwenge cyane. Guhera u Rwanda rwaba repubulika kuzamuka, twagumye tugira abahanzi b'ubwenge, kubera yuko ntabwo twigeze tubona ubuyobozi, ntitwigeze tubona ubuyobozi bukorera abanyarwanda. Abanyarwanda rero twagiye twumva ibyacu tubicisha mu migani, tubicisha mu bihangano. Rero Mani Martin ndakubaha, icyo dupfana kiruta icyo dupfa. Ibyo rero nitumara kubyubaka mu mitima yacu nibo tuzitekerezaho. Ibihugu turimo by'ubuhunzi, murabona impunzi z'abarundi zirataha zishaka zikagaruka, iz'abakongomani zigataha zishaka zikagaruka, nubwo batashobora kugera hariya leta y'u Rwanda yateye, ubu nabo babura amahoro, ariko bashobora kugera mu bindi bice by'igihugu cyabo bakagaruka. Ntabwo leta y'iwabo ibabuza amahoro, ariko leta y'u Rwanda ishishikarijwe no kwica umunyarwanda utayivuga rumwe nayo, bakarimbura bitwaje imvo za jenoside zidafite icyo zisobanuye kugera mu myaka 30. Iyi myaka 30 ni ibinyacumi 30. Ntabwo bikeneye ko abana bacu bagomba kuhaguruka nabo bakaba muri ibi bibazo, bakaba muri ubu buzima turimo bwo guhungetwa, bwo kubuza amahoro, wo kutaba abanyarwanda. Ntabwo ari byo. Yego twabo tubikuriyemo, ababyeyi bacu barabizize, tubikuriyemo, natwe tubikuriyemo. Ntabwo tugomba kwemera ko abana bacu babikuriramo. Hagomba kuboneka ibitambo mu nzira zose, ukaca muri izi nzira. Hagomba kuboneka ubufasha ubwo aribwo bwose ku muntu uhaguruka akagira icyo avuga, akavuga akarengane. Ibi bikorwa dukora bigomba guterwa inkunga n'abanyarwanda, noneho tugakuraho buriya butegetsi uko byamera kose. Abanyepolitike namwe mugakora akazi kanyu kanyako, mugakorera abanyarwanda. Ntihazongere kubaho izindi mistake nk'izi ngizi zo gushyiraho ubutegetsi bw'ibigoryi, ubutegetsi bw'amashitani, ubutegetsi budafite icyo busobanuye. Rero banyarwandakazi, njyewe ku Iminyuza TV mbagira ngo mbaganirize, twunge ubumwe. Uyu mugabo ibintu yavuze guhungeta, kugirira nabi, bitangiriye Malawi, niho biriho bitangirira. Ubugizi bwa nabi niho buriho bukorerwa, niho abanyarwanda barimo bagirirwa nabi. Njyewe rero ndibaza ko muri Malawi mukwiye kugira ngo mwikubita agashyi, muze tuhuze ubumwe, muze dushakisha icyatuma duhagarika ibi bikorwa by'aba bagabo uko byamera kose. Uburyo murimo murumva uburyo imigambi y'ubugizi bwa nabi, amadisikuru atafite icyo amariye abanyarwanda, adafite icyo amariye abana b'u Rwanda bari mu nzara, bari mu bibazo. Disikuru z'ubugizi bwa nabi, disikuru zo guhungeta, disikuru zo kubuza amahoro abenegihugu. Umukuru w'igihugu aregera ati baratwanga, baratugirira ishyari, barashaka kugarura jenoside, bizabera byabaye n'ibizabukundi, ibyabaye n'ibizabukundi. Wicaranye n'ababikora, wowe muri wowe uha intebe, ufite abantu ukorana nabo bakoze ibyo byaha by'ubwicanyi, bakoze jenoside mu Rwanda, ubaha icyicaro, ubona uko bakuyoboka. Warangiza wabona abagira abanyepolitike bashaka kubaka igihugu, bashaka kwicara ngo muganire barebe iterambere ry'abanyarwanda ukuntu ryakwiyongera. Ati barashaka kungura ku mugati, reka mbashyireho ibyaha maze nkange n'aba banyarwanda be kuvugana nabo. Nugerageje kuvugana nawe ukahita umwica.
urigamba ku manywa y'ihanga ngo nzabaratsa nzabica izo nizo disikuru abanyarwanda bakeneye. Abanyarwanda imyuzure yarabishe bakeneye disikuru z'ubwicanyi. Abanyarwanda inzara irabishe bakeneye disikuru nk'izo ntazo bakeneye. Abanyarwanda bakeneye kumva ibyiza, kumva ubarekurira. Ejo umunyagataro agatambuka agacuruza utamwimbutwe, kuko uwo munyagataro azacuruza yunguke. Ejo bundi ajye mu botike, ashinga botike, atanga imisoro y'igihugu. Amafaranga y'igihugu amaze guta agaciro. Ntabwo wagereranya n'aya mbere. Turimo turasoma turareba wenda ntabwo twatunze twebwe amafaranga y'ahambere, ariko dutangiye kumenya ubwenge tuzi ukuntu ifaranga ryagiye ritesha agaciro, rita agaciro. Urayobora igihugu. Ureba wagiye ku bwa Bill Clinton, ureba ubu Biden ni perezida kangahe wa Amerika uri ku butegetsi. Wowe uri ku butegetsi bw'u Rwanda warangiza ngo hari demokarasi, ngo utorwa ngo mu buryo bw'isanzu. Banyarwanda, ibi bintu hahaguruka undi munyarwanda wize ufite iyo mpano, ubwo bushobozi bwo kuba yakomereza ku byo bakoze, yarangiza ngo uriya ngo arakorana n'abagizi ba nabi, arakorana n'abateroriste. Nta muntu ukorana n'abateroriste, nta leta ikorana n'abateroriste kuri iyi si. Ubu ngubu byabaye officially, ubu ni leta y'u Rwanda nibo bagizi ba nabi. Banyarwanda rero, banyarwandakazi, ibi ngibi byo kumva ko ngo abantu ngo ari abagizi ba nabi, abantu banga leta, abantu yes, leta y'u Rwanda ntawe utayanga, nta n'utayikura amaboko, kubera ko nta n'ikiza na kimwe yigeze ikora. Ijya mvuga icyiza, ntabwo mvuga izo nyubako ziri aho. Ntabwo wayobora imyaka 30 ngo ubu utarubaka inzu. Ntabwo wayobora imyaka 30 ngo ubu utarasana umuhanda. Ntabwo wayobora imyaka 30 ngo ubu utaratanga amashanyarazi. Ibyo byiza avuga yakoze, we byibuzaje mu myaka 5 sarabikoze. Umutekano se muvuga w'igihugu ni uwuhe? Ese mu gihugu urahari? Tuvuga ko mu gihugu hari abo yirirwa avuga baza gutesha umutekano muke n'ibande, kandi umutekano hari. Murebe intambara zirimo ziba, murebe ukuntu ubu ngubu yagiye muri Kongo gutesha umutekano muke muri Kongo. Ubu ngubu intambara umwanya wari wose mu Rwanda igomba kuba harapfiramo abana b'u Rwanda. Abo abana ba Jeannette Kagame, abo bande ba Ivan n'abandi bibereye muri state aho ngaho muri Amerika, barimo barabaho, bafite indege za jet zibatwara direct. Umwana w'u Rwanda none na transport yishyura, kwishyura byonyine kuri taxi ntago ayibona, arirwa ku murongo ashaka taxi ngo ajye mu kazi, ajye gushaka imibereho, ntabona transport mu Rwanda ni ikibazo. Abari mu gihugu, hanze y'igihugu, babahunze bakagira amahirwe bakagera hanze, araho aratuje, arimo arubaka umuryango we, urimo urababazwa wowe nuko abayeho, kabarebe n'abandi na guverinoma y'u Rwanda. Ati iyo mibereho myiza nibagomba kuyigira. Nk'ibi biri mu gihugu, nta munyarwanda ufite imibereho myiza. Abavandimwe bararyana, ababyeyi bibagiwe abana babo, abana bibagiwe ababyeyi babo, abavandimwe nibibukana. Kubera iki? Kubera imibereho mibi. Ubashije kugafata agerageza kugira ngo atsimba utwo dufaranga tutazamushiraho vuba. Atazabura icyo atunga abana babyaye. Abavandimwe barabibagirwa kubera imibereho mibi. Ibyo rero nk'uyu arigisha amacakubiri. Murebera ubu se umuntu ufite ingengabitekerezo ya genocide n'abaye bataraba. Abana b'u Rwanda bakeneye humure, abana b'u Rwanda bakeneye kuvuka bushyashya, bakabona iterambere nk'iriri mu mahanga. Rero banyarwanda, abanyarwandakazi, ibi bintu rwose bikwiye kuvugwa, bikwamaganwa. Ibikorwa birimo biba ni ibikorwa byo kwica abanyarwanda batavuga rumwe na leta y'u Rwanda. Ntabwo ari ibikorwa by'abanyarwanda bigometse ku bandi, ahubwo ni leta y'u Rwanda irimo yica abanyarwanda ko kubera kwitaba control. Amahanga mwumve, ngira ngo izicano zacu ubu biroroshye kumva ikinyarwanda
ndahamya neza ko n'abarusiya barabyumva n'abahe barabyumva. Muri Malawi umuminisitiri ushinzwe iby'impunzi yamaze kwerura avuga ko iki gikorwa kitazahagarara nubwo amahanga yatangiye gutera kamo, ariko igikorwa cyo gufata izi mpunzi zikasubirwa ku murongo ntabwo bizahagarara. Yabihakanya ko bitazahagarara. Ni nayo mpamvu abanyarwanda by'umwihariko nibo tuvugira, nibo tuvamo, nibo tubabajwe. Bakwiye rero kumenya ibibazo byabo tukabyigaho. Muri ziriya nkambi ubu haracucitse hameze gutyo. Muribuka uburyo abantu bapfuye, ubwicanyi n'amayeri y'aba bagabo ni menshi, bafite amayeri menshi y'ubwicanyi. Muribuka ibikorwa bakoze muri cyahoze ari Zaire, Congo, ubwo baje kuroga icyitwa abantu bose bakicwa n'amacinya, abantu bose bakicwa no guhitwa. Baje kuroga amandazi, baroga amazi, impunzi zirashira. N'abakongomani nababwiye ni umunyarwanda umwe bajya iyi leta ijya kumwica, nibareba n'umunyamahanga n'icyo gihugu arimo, abo bari kumwe bose bashira bashaka umunyarwanda umwe. Bisha impunzi z'abanyarwanda baziroze amazi, bicwa n'amacinya, amandazi barayaroga, baricwa barashira. Muribuka muri Uganda ibiryo ubwo pamu yari yahaye ikiraka leta y'u Rwanda igapakira ibigori bikabura mu gihugu, ikabipakira mu mifuka, igapakiramo irimo amapawuda y'uburozi, bikaza gufatwa bigasuzumwa bagasanga ni uburozi bwari bwuzuyemo mu biryo byari bigiye kujya mu nkambi kugaburirwa impunzi. Iyo ni record birahari, ni birahari, ntabwo ari ibyo ndimo mpimba hano kuri Munyuza TV, ni ibintu bihari bizwi. Rero cyo nababwira abanyarwanda mwe muri Malawi, mugomba kuba maso, mufunguye macho. Hari ibibazo by'ubucucike buhari. Ikiganiro nakoze ejo bundi nari ndimo nabariza abanyarwanda ngira ngo ababyumvishe, mukwiye kureba ko mugomba gutabara abanyarwanda. Ubu hagiye gukorwa ubwicanyi, mwabyumvishe ukuntu abagugo guhungeta, kubatesha umutwe, gukora ibintu byose. Amayeri y'inyenzi murayazi y'inkotanyi. Uburabuzi bwa Munyuza bugomba kuza. Muzi baye abanyarwanda b'impunzi baje kurokiritwa bagasubizwa mu gihugu, bagafata pasiporo z'u Rwanda bakabazikenyerayo bazihishe. Baramaze ubungubu berekanye ibyangombwa, ubu bashobora kuba bari no mu nkambi baje babihishemo, kandi murabazi, bamwe murabazi. Mubare kure mubashyira hanze, kubera ko twatuzi twa Munyuza baratangira badukoreshaho, baratangira babaroge. Za macinya zigiye kwica abantu, kandi zirica abanyarwanda n'abakongomani n'abarundi. Ni nayo mpamvu iriya leta nta numwe, dore ko n'impunzi zose zava muri kara karere zose zatewe ubuhunzi, batewe n'umutekano muke. Ubu buhunzi babutewe na leta y'u Rwanda, leta ya FPR. Niyo mpamvu kuwica bitagomba guhagarara, batareba ngo upfa ngo arapfa nde. Mugomba kuba kwitonda bihagije ku mazi, kubikorwa muza gukora, kunywa ibintu byose mubonye aho mu nkambi, no kurya ibyo mubonye byose. Tubaje guteza ubwega hakiri kare. Banyarwandakazi, mwumve iki gikorwa, muze kugihagurukira, muze kwitonda. Nimba muzi ibyabaye muri Zaire, ni Kongo ya hambere, uburyo impunzi zicwe n'amacinya, ibi bintu muze nyamuneka iki kiganiro gisharinga ku muturanyi, kuwo muri kumwe wese abyumve. Baraza kubaroga, barashyiramo ibintu bibi kugira ngo mupfe mushire. Hari umunyarwanda uhunze ubu, hari umunyarwanda uhunze ejo bundi, hari uwahunze imyaka yashize, imyaka 20 ishize, 30. Ubu mwese muri mu gatebo kamwe. Iriya leta y'u Rwanda nta kibakeneyeho, n'ukubagirira nabi, n'ukubica, n'ukubona mudafite amahoro namba. Kubera ko haraho uriya mugabo uyoboye igihugu yavuze ngo muraramuka mushize hamwe, ngo niho muzakora, ngo niho azabona kuva ku butegetsi. Nukuvuga ngo ubumwe bw'abanyarwanda bahora uko bashoboye, igihe cyose butaza kuboneka, bashoramo n'ibishoboka byose
n'umutungo w'igihugu wose barawutira bagashyirayo. Ubundi dore ko za bije cyangwa se nta ubabaza ati yagenze ute, inteko ishinga amategeko dufite ni ibigare biri aho ngaho, ni bya bindi byo kurya so bira. Nta muntu ukunda igihugu uri hari, kuko umuntu ugaragaje urukundo rw'igihugu wese iriya leta y'u Rwanda ihita imuraha. Nta kintu, nta gutindiganya, ugaragaweho urukundo rw'igihugu, uri umuhanzi ba Jay Polly, murabizi ukuntu babara Jay Polly, amakuru murayafite. Jay Polly ngo yazize kubera ko ari wowe wahangiraga Karasira. Karasira uyu nguyu ufunzwe kubera ko ari wowe wamuhangiraga, yari wamuhangiraga ibihangano, yarabizize. N'abandi abanyarwanda aho muri hose abafite ubumwe muzi ibyo Kizito yazize, Kasiye n'amahanga muzi icyo yazize, yashimutiwe aburirwa irengero. Ariko mana yanjye ntabwo nibaza abanyarwanda ni gatiki ngo Imana y'u Rwanda yagiye he? Mana y'u Rwanda wagiye he? Mana y'u Rwanda wagiye he? Wa cya gihugu watahaga ubu twicaye mu gahinda. Iyo ni indirimbo y'umuvandimwe w'umuhanzi yahimbye indirimbo nziza cyane, arayihimba. Abahanzi nk'abo ngabo ntabwo bari bubazabeho. Musaza wa Tabita Gwiza yari umuhanzi ukomeye, umuhanzi mwiza cyane, nawe waburiwe irengero nk'uko kose. Nababwiye ngo bashora agatubutse kose ku muntu ufite urukundo igihugu n'abanyarwanda. Rero igihe kirageze ngo abanyarwanda gakondo yacu tuyikure muri aya magi. Murabona ko intambara iratutumba hagati y'u Rwanda na Kongo, impande zose zirimo ziragura. Mwabonye Tshisekedi ibyo yaguze, ariko amaherezo nubwo u Rwanda ari igihugu kitari teri y'intambara, ariko niyo maherezo. Mu gihe leta y'u Rwanda mwebwe abanyarwanda tudahagurutse tuyamagane, tuyikureho, nuko aho kugira ngo amahanga azarebere ibikorwa by'intambara bizaba, kandi nibimara kuba abanyarwanda muzabamo. Ni igihombo gikomeye kizaba kigaragaye. Sinzi uzarokoka, sinzi uzapfa, sinzi uko bizagenda, ariko ntabwo mpamya ko leta y'u Rwanda ifite imbaraga zo guhangana n'amahanga, dore ko ari leta iri ku mutuku, ni leta y'abateroriste, ni leta Amerika yashyize ku mwumve ngo ni leta ubu ngubu itakishamaje, ni leta ahubwo bibaza uburyo izavaho. Ifashwe igenda yicumba mu mugongo, yihisha mu mugongo w'abanyarwanda. Igihe kirageze ngo mujishure iyo leta, mujishure mwe kuyiheka, kugira ngo ibisambo bifatwa bishyikirizwe ubutabera, abo bateroriste ba FPR bashyikirizwe ubutabera, maze ubundi u Rwanda rwubakwe n'abanyarwanda, gakondo yacu ibe nyabagendwa. Ari imigabo abanyepolitike njya numva bafite imigabo n'imigambi myiza mizima, bamaze imyaka 30 bavoma ubuhanga n'ubwenge n'imiyoborere myiza mu bihugu bahungiyemo, bakeneye kuza bakubaka igihugu. Abana b'u Rwanda bafite amafaranga hanze, bafite ubushobozi hanze bwo kubaka igihugu. N'ibyo ngibyo bavuga ngo byejo nejo bizaza. Ndababwiza ukuri, u Rwanda rubaye rufite ubuyobozi bwiza, nta mwaka washira iterambere rimwe twumva ritarabaho riri mu bihugu by'Uburayi nka Amerika n'Uburayi n'ibihugu bimwe by'Uburayi. U Rwanda rwaba urwa mbere muri Afurika rubifite, kubera abana b'u Rwanda bafite ubushake n'umuhate n'urukundo rw'igihugu ndetse n'ubushobozi. Ibyo rero nibaza ko ari twebwe abari mu gihugu nimwe mufite iya mbere yo kumenya ko igihugu kibari mu maboko. Mureke rwose iyi myaka 30 roho z'ababyeyi bacu
roho z'abavandimwe z'abaturanyi zigomba kwicara mu mahoro ari uko dukuyeho ubu butegetsi. Zigomba kuruhuka mu mahoro, zikareka kujarajara, zikareka guhungetwa, zikareka kugirirwa nabi, zikareka gufatwa nabi, zikaruhuka mu mahoro ari uko ubu butegetsi buvuyeho. Ndetse natwe tugomba kugira amahoro, tugatuza, tugatunganirwa ari uko ubutegetsi butariho. Nta muntu uruta undi, nta gihugu kigira umwene gihugu ngabo wo hejuru kuruta undi. Tuberaho kubahana, tukaberaho gukundana nk'abene gihugu, ubundi tukayoborwa n'amategeko aturengera twese. Rero amategeko ntakwiye kurengera bamwe mu gatsiko, bamwe mu ndorerezi, bamwe muri ba n'ibindeba ibyo wapi. Banyarwanda, inshuti zanjye Iminyuza TV, reka tugarukiriza aho ngaho ibiganiro. Nongera kubasaba wowe waba ufite umwambaro, wowe waba ufite icyo ufite, waba umeze ukuntu, uri i Burayi, uri muri Australia, uri South Africa, ewe uturanye na Malawi, uri muri Mozambique, uri hehe, ufite icyo kintu cyose, uri mu gihugu kimwe cy'Uburayi ntazi iri hehe, ariko ntiwabura uburyo ushobora gufata uwo mwambaro, iyo myambaro ufite, ako gatenge, ako gashati, ako gapira, ako gakanzu, ukagahaba ababyeyi bari Malawi bafashwe basubizwa mu nkambi ntacyo bafite, abana babo nta kintu bafite. Birakwiye ko nka community y'Abanyarwanda, diaspora y'impunzi, wumve neza, Abanyarwanda tugomba gukorera hamwe, impunzi tufashanye. N'abanyepolitiki n'abantu muzacura abandi, muravuganira abandi, mu gihe muri Malawi barimo bajya kurwara korera, bwaki, babuze ibyo bambara. Ufite imyambaro aho muri garderobe ibintu do, kandi nyamara ushobora kubihambira ukabihereza Mako, ugahamagara nimero ya Mako ukamuhereza ati mfite amabara abiri ngaya, reba ukuntu yasunika kandi yatabikora akahita agera muri Malawi. Aho ngaho ufite impunzi mu bana yavuye Malawi, ifite uburyo yohereza famiye yabo ibintu, ufite kubikora gutyo, ukabyohereza kuri Dabushir, ukabyohereza ahantu aho ariho hose ku mizugu uragenda. Ibyo bintu bikagenda bikajya muri community y'Abanyarwanda, bagahaba ababyeyi, bagahaba abamama, abo papa, abo bana, maze tugahaguruka tukugamba, tukarukomeza urugamba nk'ukuntu tugomba kongera kubona ko Umunyarwanda yongera kugira amahoro, ubu buhungiro bugashira bya nyabyo, apana ibintu byo kubeshya. Ngaho rero nize ko message yanjye mwaba muyumvishe kandi mukayifata bya nyabyo. Ese ushobora kuba wibaza ngo byagenda gute? Wareba iyo nimero aho ngaho ku Iminyuza TV, ukama message kuri WhatsApp, ngewe nkaguhuza. Singombwa ko bingeraho, ariko nshobora kuguhuza na leader w'Abanyarwanda muri Malawi mu nkambi zareka, ukamugezaho utwo tufashanya, akaduha imiryango wumva ufitiye ubushobozi wo gufasha, ngukorora acira abagabanya. Gaho rero reka rwose iyo message nyamuneka musharinga ikiganiro ahashoboka, uwumva yumve, dufashanye kabisa. Kandi koko tuzabigeraho tuzabigeraho kandi ndabirahiriye. Kora subscribe, kora share, kandi koko finally twimanukire, ubundi tubazanire amakuru arahari. Icyo nababwira ni mwitegura intambara. Abanyarwanda muri mu gihugu, uri Gisenyi, uri mu mujyi wa Kigali, ngo nizagera, ariko wabonye ko Kongo yaguze za drone zimwe zitagombera guhagarara mu kirere cy'u Rwanda. Niya drone igomba guhagarara Kinshasa, ikirere cya Kinshasa akaba ari ihagararaho, igapirona uwishaka muri Kigali. Nta mbaraga dufite zo guhangana ndetse iyi saha igeze si y'intambara, iyi saha igeze naho kuganira, naho kumvikana, kubahana, ukarya nkarya, maze tukubaka isi y'ejo hazaza
iyi si hari ibiza, hari ibibazo birimo bigenda bibangamira ikiremwa muntu. Rero ngo rero ikiremwa muntu tugomba kubangamirana. Plutôt abanyarwanda kugeraho igihugu cyacu cyiza ku mwanya wa 4 mu bihugu by'abateroriste. Dore neza mu bire ni igihugu cya 4 mu bihugu by'abateroriste. Ni igihugu gihangayikishije uyu mubumbe. Ni ukuvuga ngo sida ntihangayikishije isi, malariya ntihangayikishije isi, ebola ntihangayikishije isi. Yewe mwabonye ko nta n'uzana twambarira twaguraga ugapfukamunwa. Ntabwo bihangayikishije isi. Nta ndwara z'ibyorezo bihangayikishije isi kurusha ubutegetsi bwa Kigali bw'abateroriste bwashyizwe ku ikarita itukura. Abanyarwanda niko twari turimo twicwa ubuziraherezo. Narababwiye ngo amaraso y'umwana w'umuntu ntago ahera, ntago yamena ngo ahera. Ubizi isaha isi ihangayikishijwe na leta y'u Rwanda y'abateroriste, abicanyi, abashimusi, abagizi ba nabi. Noneho abanyarwanda mukicara ngo murategereje bizagenda gute? Murashaka igihugu cyacu bazagitera bakagihindura umuyonga nk'ibyo bakoreye kwa Kadafi? Muhaguruke dukuraho ubutegetsi, dushyiraho ubutegetsi bwa nyabwo, ubutegetsi bubana n'ubundi butegetsi buyoboye isi, ubutegetsi bubana n'andi mahanga, ubutegetsi bubanaho n'abavandimwe, ubutegetsi bukorana n'ibindi bihugu. Bakareba ibiza n'aho isi irimo igana. Murumva amabuye aturuka inyuma y'isi ashaka kugonga isi. Ibyo byose ni ibintu bihangayikishije isi, ariko Biden yarahagaze aravuga ati duhangayikishijwe n'ibihugu 4 by'abateroriste, ibihugu 4 bishyigikiye bitera inkunga ubwicanyi, bitera inkunga abateroriste, bitera inkunga abagizi ba nabi byihebe. U Rwanda ruzamo. Ntabwo yavuze imyuzure, ibiza, imiyaga mibi, imihengeri, biki, amabuye agwira isi. Yavuze leta y'u Rwanda. Murabyumva? None ukabura umunyarwanda ukirirwa wigaragura gutya, ngo urigera gutya urabyimba. Ukareba ndimo ndavuga ibi ngibi ngo waratanye, wagize uke, wabaye iki, nabaye iki? Wowe va muri ubwo bujiji, ubakuba umuntu. Birababaje kuba uriho gusa uri umuntu ukuze udashobora kurebera kure ubumuntu, ukarebera muri wowe. Gaho rero navugira kuyamara abanyarwandakazi, ibiri kuba bitubera isomo, bitubere n'umwanya wo gutekereza no kwegerana kugira ngo turebe ukuntu gakondo yacu igomba gusigasirwa, itaragabwaho ibitero nk'ibirimo bigabwaho byagabweho mu bihugu tuzi nka Iraq, Libya kwa Kadafi n'ahandi. Ntabwo dushaka izo intambara zabaye mu Rwanda zirahagije. Nta munyarwanda ukwiriye kongera gupfa uko byamera kose. Murakoze abanyarwandakazi, ndi activiste wanyu Batista Iminyuza TV niyo tuvugiraho. Nawe ufite uburenganzira bwo kuza kuyivugiraho, utanga ibitekerezo byawe, ugatanga inkunga ku Iminyuza TV, tukagumya tukegerana, tukareba ubumwe bw'abanyarwanda, bugasonga mu giswahili ngo ni songa mbere, songe mbere. Nago abanci intege ntibazabura, abanyangira uko mvuga, uko nkora ibyo mvuga, no kuba narahagurutse nkahaguruka nkavuga nkitanga. Nababwiye ngo guhaguruka kurwanya ubutegetsi bwa Kigali no kwitanga, ariko abanci intege ntibizabura, n'ibinci intege ntibizabura. Ubushobozi ndabizi babukenewe muri ibi bintu ntabwo mfite, ariko mfite Imana, mfite namwe, mfite byose. Kuba mbafite, kuba ndi umunyarwanda, nkaba ndi ishema ry'u Rwanda, bitanera ipfunwe, numva aricyo gihamya cya mbere. Naho ari inzara, ari ibiki, ari ibibazo byari byo byose, ntabwo bizankanga
ahubwo icyo ngomba kureba ni ukureba nti igisekuru cyanjye se kizasigara gute, nzasiga mugani iki ku isi, nzakora iki. Icyo nzakora rero, ikibi nzakigaragaza nk'ikibi, icyiza nyigaragaza nk'ikibi. Ntabwo ndi hano gutaka leta y'u Rwanda. Imyaka 30 ibayeho, izo nzu ibyo biki barimo bageraho birakwiye. Iyo myaka ni myinshi, iyo no myaka ni myinshi. Nimba barafashe ubutegetsi ndi ku myaka 5, 6, hari undi wari ufite 8 ndi ngahe, ubu nkaba ndi muri mirongo. Abo urumva ahavuye ubwana haje ubwanwa. Nanjye nditwa papa, n'undi aritwa papa, n'undi aritwa mama. Ubwo butegetsi buracyahari. Yafashe ubutegetsi hariho Bill Clinton, ubu hariho abaperezida bangahe bagezeho muri Amerika. Biden ni wakangahe. Icyo ategereje kugezaho abanyarwanda nta kindi usibye umuvumo, urupfu, ukurimbuka. Nibyo turimo tubona, urwangano mu mahanga, urwangano disikuru z'ubugizi bwa nabi afite, ukwiheba. Ubundi umuntu w'ikihebe nta nubwo akwiye kuyobora igihugu, nta nubwo akwiye kurongora abantu. Umuntu wiheba, umuntu udafite urukundo, umuntu utanikunda. Ubundi ngira ngo uriya mwanya wa perezida ugomba no kujyaho umuntu wikunda, nawe akikunda. Umuntu nta rukundo akifitiye, ntabwo wamenya ngo ni igiki kiriho, ni igipupe, ni igishishunga, ni igiki. Ejo bundi afungure stade arimo yateye amarange n'ibiki, arimo ateragura umupira aho ngaho, abana b'u Rwanda barimo bavanwa mu mazu, abandi barimo bicirwa n'imyuzure. Narangiza ngo bayisepere peresa azamarira icy'abanyarwanda. Byibuze yagira gutya akayita uriya mugabo wabafonze nde, akayitirira nde uyu Rwigema. Wenda igice cy'abanyarwanda kimwe kikabyumva gutyo, wayitirira Rwigema kari fondasiyo, hari itafari yateye rimwe kugira ngo azane amahoro mu banyarwanda. Nubwo yamwishe kugira ngo azane ikibi mu banyarwanda, aramwica. Pere ninde umuzi? Nta munyarwanda umuzi, nari umukene kumumenya. Ariko amahanga cyangwa abazungu ni abanyabwenge cyane. Stade arayikoza yimenya akayabo k'amafaranga. Arangije ejo bundi mu kwakira ibikombe bya Afurika, stade iramaganwa ati ni stade tujuje ubuziranenge. Mwabonye akayabo kagendeyemo mu gufungurira stade. Abanyarwandakazi ngaho nakagaruka. Kora subscribe, kora share, ibiganiro byacu nakagaruka. Abanyarwandakazi.